abana dusoma igitabo bizadufasha mu buzima ntume urubuga nsome abana ndabasuhuje cyane mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota cumi n'itanu ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi mubashimire cyane gusoma ibitabo nibura iminota cumi n'itanu kandi buri munsi ni byiza bituma mumenya gusoma neza kandi vuba bityo bikaborohera kwiga n'andi masomo uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza kitwa ururimi rwacu aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa ya neka rwanda ya bibiri na cumi na karindwi bibiri na cumi n'umunani iyi nkuru yanditswe na murenzi bwa aruno yanditse iyi nkuru afite imyaka cumi n'umunani yiga mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye nzajya asoma ningera hagati mbabazi ibibazo numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza kandi ni gusoma muramfasha dusomere hamwe ndagushimye cyane ko ugiye gutega amatwi nka gusomera nka ibibazo ukansubiza kandi twarangiza tukongera gusomera hamwe mu ijwi riranguruye ngaho reka dutangire utega amatwi si byo ururimi rwacu si n’umwana warezwe neza afite imyaka umunani yiga mu wa kabiri w'amashuri abanza mu biruhuko yaganiraga na sekuru akamubaza ku muco n'amateka by'u rwanda ibyo bigashimisha ababyeyi be bagahora bifuza kumwohereza kwa sekuru ngaho subiza ni iki kayite yabazaga sekuru wasomye ngo yamubazaga ku muco n'amateka by'u rwanda noneho dukomeze dusome nyuma y'ikiruhuko bamwohereza ku ishuri ababyeyi be bamusaba kwita ku kinyarwanda kayita yatsindaga neza mu ishuri akavuga ikinyarwanda neza atavanga indimi akababazwa na bagenzi be bavugana b'ikinyarwanda iyo yabakosoraga bararakaraga bakamuhunga bamwamaganira kure bakavuga ko yigize umwarimu none reka ni iki cyababazaga kayitesi twasomye ngo yababazwaga na bagenzi be bavuga nabi kinyarwanda reka dukomeze dusome umunsi umwe kahita siyahindya umuvugo uwo muvugo warataga ikigo yigaho muhire amwaka urupapuro wanditseho ariruka kahita ese amwirukaho kahita esibira amubabaza ataharira ageze mu rugo abibwira ababyeyi be nanone reka nkubaze kuki bagenzi ba karitesi bavugaga ko yigira umwarimu twabonye ko bavugaga ko yigira umwarimu kuko yabakosoraga bavuga nabi kinyarwanda nanone dukomeze dusome Bukeye bamuherekeza ku ishuri baganira n'umuyobozi w'ikigo bamubwira ibyabaye ku mwana wabo abana barwanyaga ikinyarwanda barahamagazwa baganirizwa ku byiza by'ikinyarwanda basanga barakosheje nanone reka nkubaze ku ababyeyi bakayite si bamuherekeje ku ishuri twabonye ko bamuherekeje ku ishuri ngo baganire n'umuyobozi w'ikigo ku byabaye ku mwana wabo nanone dukomeze dusome Umwarimu imuganiriza abanyeshuri bose abasobanurira ibyiza by'ururimi kavukire hatangizwa gahunda yo gukoresha neza ikinyarwanda Kuva ubwo abanyeshuri bose biyemeza gukoresha neza ikinyarwanda biheshe ishema ikigo cyose umuyobozi ahemba akayite siwe abigizemo uruhare ngaho asubiza ni iki cyahesheje ishema ikigo cyose twasomye ngo kuva ubwo abanyeshuri bose biyemeza gukoresha neza ikinyarwanda bihesha ishema ikigo cyose ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara kandi nawe umfashe dusobe mu ijwi riranguruye sibyo reka dusubire ku rupapuro rwa mbere ururimi rwacu kayitesi ni umwana warezwe neza afite imyaka umunani yiga mu wa kabiri w'amashuri abanza mu biruhuko yaganiraga na sekuru akamubaza ku muco n'amateka by'u rwanda ibyo bigashimisha ababyeyi be bagahora bifuza kumwohereza kwa sekuru nyuma y'ikiruhuko bamwohereza ku ishuri ababyeyi be bamusaba kwita ku kinyarwanda karite yatsindaga neza mu ishuri akavuga ikinyarwanda neza atavanga indimi akababazwa na bagenzi be bavuga nabi ikinyarwanda iyo yabakosoraga bararakaraga bakamuhunga bamwamaganira kure akavuga ko yigize umwarimu umunsi umwe kahita ese yahindya umuvugo uwo muvugo warataga ikigo yigaho muhiramwaka urupapuro wanditseho ariruka gahita asamwirukaho gahita asibira amubabazi ataharira ageze mu rugo abibwira ababyeyi be bukeye bamuherekeza ku ishuri baganira n'umuyobozi w'ikigo bamubwira ibyabaye ku mwana wabo abana barwanyaga ikinyarwanda barahamagazwa baganirizwa ku byiza by'ikinyarwanda basanga barakosheje umwarimu aganiriza abanyeshuri bose abasobanurira ibyiza by’ururimi kavukire hatangizwa gahunda yo gukoresha neza ikinyarwanda kuva ubwo abanyeshuri bose biyemeza gukoresha neza ikinyarwanda bihesha bihesheshemo ikigo cyose umuyobozi ahemba akayite siwe bigizemo uruhare wakoze cyane gusubiza ibibazo ku bajishi none hongeye kukubwira icyo ukora bwira uwo mubantu ibyiza byo gukoresha neza ikinyarwanda wakoze cyane gusoma agatabo kandi igihe usoma buri munsi uri umwana mwiza